Ndabahaye mwaramutse, nshuti banywanyi bacu, mwebwe mubana natwe mu biganiro n'amakuru tubatunganiriza ngaha kuri Iyakure Official. Iyakure Official ni imboneshakure imwe rudende ibashitsa ko amakuru yizewe, amakuru atosoye, amakuru aba yatohojwe n'itsinda ry'abamenyesha amakuru b'inzobere mu karere k'ibiyaga binini, maze tukayabashikiriza mu buryo bwihuse. Sangwa kaze muri aya makuru yacu yo mu gatondo k'igenekerezo rya 10 ukwezi kwa gatatu umwaka w'2025. Inyeshyamba za M23 zarashe ubwato bw'igisirikare cy'u Burundi. Ndasubiramwo: mu ijoro ryakeye ku igenekerezo rya 9 rishyira igenekerezo rya 10, inyeshyamba za M23 zarashe ubwato bw'igisirikare cy'u Burundi mu kiyaga cya Tanganyika. Amakuru arimo kutugeraho avuye mu gisirikare cy'u Burundi aremeza ko mu ijoro ryakeye ubwato bw'igisirikare cy'u Burundi bwanyuze mu kiyaga cya Tanganyika burimo kwerekeza ku nkombe z'umujyi wa Uvira. Amakuru yizewe aravuga ko ubu bwato bw'igisirikare cy'u Burundi bwari bugiye gufata abasirikare b'u Burundi bari babuze uko bava mu mujyi wa Uvira. Uyu mujyi wa Uvira urimo kugenzurwa n'inyeshyamba za M23. Ku munsi w'ejo inyeshyamba zarawigaruriye. Biravugwa rero ko abasirikare b'u Burundi bari binyegeje irya nino mu mazu babuze uko bava muri uyu mujyi wa Uvira. Biravugwa ko harimo umwe mu basirikare bafite ipeta rya koroneri yahamagaje ubwato bwa gisirikare ngo buve mu gihugu cy'u Burundi, maze buze gufata abasirikare b'u Burundi ku nkombe z'ikiyaga cya Tanganyika hariya mu mujyi wa Uvira. Amakuru arimo kutugeraho avuye mu gisirikare cy'u Burundi aremeza ko mu ijoro ryakeye igisirikare cy'u Burundi cyohereje ubwato bwa gisirikare kugira ngo bujye gufata bariya basirikare b'u Burundi bari babuze uko bava muri Uvira ngo basubire mu Burundi. Amasoko yacu yizewe aremeza ko ubu bwato bwari burimo abasirikare bagera kuri batanu, hari harimo ba kapiteni babiri mu bwato, ndetse bikavugwa yuko hari harimo abandi basirikare batatu bakoresha intwaro zikomeye zo ku bwato, ku buryo bari guhangana n'umuntu uwo ari we wese wari kubitambika. Amakuru yizewe rero aravuga ko ubwo ubu bwato bwari bugeze ku nkombe z'ikiyaga cya Tanganyika ku ruhande rwa Kongo, ubu bwato bwaguye muri ambush ikomeye cyane y'abarwanyi ba M23. Ubwato bw'igisirikare cy'u Burundi bwagiye kugera ku nkombe abarwanyi ba Generali Makenga bamaze kubimenya. Intare za Sarambwe zahise zibakiriza urufaya rw'amasase, intare za Sarambwe zabarashe. Amakuru yizewe akavuga yuko batatu muri bano basirikare bitabye Imana, ndetse ko abandi nabo bakomeretse mu buryo bworoheje. Amakuru arimo kungeraho muri kano kanya aremeza neza ko ubu bwato bw'igisirikare cy'u Burundi bwabashije gukata bugasubira inyuma bwirukanka bukagaruka mu Burundi. Ubu bwato rero abasirikare bwari bugiye gufata ntabwo bigeze bagenda ngo basubire mu Burundi, ahubwo inyeshyamba za M23 zari zamaze kubagota zababonye zahise zibafata amatekwa. Habayeho kurasana gukomeye, humvikanye urufaya rw'amasase iminota igera ku 10, ariko Abarundi babona yuko ibintu byabarangiranye bamanika amaboko. Amakuru yizewe aravuga yuko abasirikare bafashwe bagera kuri 37. Abangaba bafashwe matekwa barimo gushaka kujya mu bwato ngo birukanke basubire mu Burundi. Ubwato bwarashweho maze busubira inyuma nta musirikare n'umwe butwaye. Abasirikare 37 bwari buje gutabara bose M23 yabafashe matekwa. Amakuru yizewe arimo kutugeraho avuye mu gisirikare cy'u Burundi aremeza ko iyi operasiyo yo gutabara abasirikare b'u Burundi yagenze nabi cyane. Amakuru yose yari arimo gutangwa intare za Sarambwe zayamenye rugikubita. Intare za Sarambwe zari zitegereje ubwato buvuye mu gisirikare cy'u Burundi, ndetse biravugwa yuko habuze gato cyane ngo buno bwato intare za Sarambwe zibucakire, nuko abakapiteni bari babutwaye babonye urufaya rw'amasase rutangiye kubituraho, maze bagakata ubwato birukanka cyane basubira mu Burundi. Gusa batatu mu basirikare b'u Burundi nabo bahasize ubuzima, nk'uko amakuru yizewe arimo kubyemeza. Abarundi rero bakomeje kubona y'imbwa yaboneye ku mugezi. Ku munsi w'ejo, imirwano ikomeye cyane mu gace ka Uvira yasize abasirikare barenga 430 b'u Burundi bitabye Imana. Ibingibi nabibasobanuriye mu makuru yacu yatambutse. Mu mirwano yabaye ku munsi w'ejo kandi, abasirikare b'u Burundi bacakiwe matekwa, ndetse amakuru akemeza neza ko harimo umusirikare afite ipeta rya koroneri mu gisirikare cy'u Burundi. Amakuru yizewe aremeza neza ko Liyetona Koroneri Nkurikiye w'igisirikare cy'u Burundi ku munsi w'ejo yafashwe matekwa n'intare za Sarambwe. Mu yandi makuru kandi, byamaze kumenyekana yuko Generali Posiye Hakizimana batazira Mingi, wari urongoye abasirikare b'u Burundi muri Kongo, nawe yamaze guhunga yerekeza muri Tanganyika. Generali Mingi yahunganye n'abasirikare benshi cyane, maze berekeza mu mujyi wa Karemi mu ntara ya Tanganyika, nyuma yo kubona ko intare za Sarambwe zibamereye nabi cyane mu mujyi wa Uvira. Barundi, Barundi kazi, ndetse namwe mukurikirana ibiganiro bya Iyakure Official, ndabamenyesha ko ibintu atari byiza ku gisirikare cy'u Burundi. Igisirikare cy'u Burundi gikomeje kumaramara muri Kongo. Abarundi benshi bakomeje kwita kuri isongoye. Generali Neva akomeje kwicisha abana b'u Burundi. Generali Neva yari yahamagaye Generali Mingi wari urongoye abasirikare b'u Burundi muri Kongo, amubwira yuko nta musirikare n'umwe wemerewe gutoroka urugamba. Yavuze yuko nta musirikare wemerewe guhunga asubira mu Burundi. Ibingibi rero byatumye abasirikare barenga 430 b'u Burundi bagwa ku rubuga rw'imirwano mu micungararo y'igisagara cya Uvira. Hari abagerageje guhunga ngo bagaruke mu Burundi, ariko bararaswa. Abasirikare barenga 80 bararashwe ku igenekerezo rya 8, nk'uko amakuru yizewe abyemeza. Barashwe rero kuko Generali Neva yari yatanze itegeko avuga yuko nta musirikare agomba gutoroka urugamba, ko bagomba kurwana umuhenerezo, ndetse bakabuza M23 kwinjira mu mujyi wa Uvira. Byabataye kuwa amazi rero. Umujyi wa Uvira intare za Sarambwe zarawucakiye. Nyuma y'aho bawucakiye rero, abasirikare b'u Burundi bamwe bahungiye muri Tanganyika, abandi binyegeza irya nino mu mazu. Biranavugwa yuko kugeza n'ubu ngubu muri kano gatondo intare za Sarambwe zirimo gusaka irya nino mu mazu, barimo kureba yuko nta basirikare b'u Burundi cyangwa se umusirikare wa FARDC yaba akinyegeje irya nino mu mazu mu gisagara cya Uvira. Mu yandi makuru akomeye cyane arimo kuvugwa muri kano gatondo k'igenekerezo rya 9, ni uko intare za Sarambwe zamaze kugera mu bice byinshi bya teritwari ya Walikale. Amakuru arimo kutugeraho aremeza ko muri kano gatondo imirongo miremire y'abarwanyi ba Generali Makenga yagaragaye muri Walikale, ndetse intare za Sarambwe zirimo gusatira ibirombe by'amabuye y'agaciro, bya birombe bikomeye cyane bya Alpha Mines by'Abanyakanada. Intare za Sarambwe zigiye kubicakira. Hari amakuru yizewe yemeza neza ko bageze mu birometero bike cyane berekeza muri kariya gace karimo ibirombe bikomeye cyane bicukurwamo amabuye y'agaciro. Ibirombe bya Alpha Mines ni ibirombe bikomeye cyane by'Abanyakanada biherereye muri teritwari ya Walikale. Amakuru arimo kutugeraho aremeza ko M23 yariye karungu. Intare za Sarambwe zigiye kubicakira, ndetse biravugwa yuko abasirikare ba Kongo bari bari muri kariya gace bamaze kuvanamo akabo karenge bakirukanka. Mu yandi makuru akomeye cyane arimo kuvugwa mu karere k'ibiyaga binini, cyane cyane mu gihugu cy'u Burundi, mu ijoro ryakeye ku igenekerezo rya 9 rishyira igenekerezo rya 10, humvikanye urufaya rw'amasase muri komine Mabayi muri Cibitoke. Amakuru yizewe arimo kutugeraho aravuga yuko mu masaha y'ijoro ku isaa 7 zishyira isaa 8 humvikanye amasase menshi cyane hafi y'ishyamba ry'ikibira. Kugeza ubu ngubu ntabwo biramenyekana abari barimo kurasana, gusa amwe mu masoko yacu aravuga yuko zaba ari inyeshyamba za Red Tabara zarasanye n'abasirikare b'u Burundi. Ngo hari imirongo miremire y'abarwanyi ba Red Tabara bari barimo kwinjira mu ishyamba ry'ikibira banyuze mu bice bituwemo n'abanyagihugu muri komine ya Mabayi. Biravugwa rero ko abasirikare b'u Burundi bari bari kuri patrouille barasanye mu buryo bukomeye n'inyeshyamba za Red Tabara, ndetse amakuru yizewe akemeza yuko muri ziriya nyeshyamba zari zirimo kujya mu kibira harimo abasirikare babiri bitabye Imana. Ku ruhande rw'igisirikare cy'u Burundi, amakuru aravuga yuko umwe mu basirikare b'u Burundi nawe yitabye Imana muri iyi mirwano ndetse no kurasana gukomeye kwabereye muri komine ya Mabayi. Abanyagihugu bo muri komine ya Mabayi baravuga ko muri iri joro bumvishe urufaya rw'amasase, ndetse bamwe bakavuga yuko ku mugoroba w'igenekerezo rya 9 batangiye kubona abantu batazi muri kariya gace barimo kwerekeza ku ishyamba ry'ikibira. Muri kano gatondo k'igenekerezo rya 10, abanyagihugu baravuga ko baraye ntibuca. Baravuga ko baraye bafite ubwoba kubera amasase menshi cyane yumvikanye muri komine ya Mabayi. Gusa bamwe mu banyagihugu bakavuga ko hashize iminsi harimo kugaragara abantu batazwi muri kariya gace kandi barimo kwegera neza neza ishyamba ry'ikibira. Biravugwa rero ko ari Red Tabara yaba irimo kwinjira mu kibira, kandi ngo ikaba ifite intwaro zikomeye cyane. Mu minsi ishize nibwo kandi igitero gikomeye cyibasiye komine ya Musigati mu ntara ya Bubanza. Inyeshyamba za Red Tabara zakozanijeho n'abasirikare b'u Burundi. Amakuru yizewe akemeza ko Red Tabara irimo kwinjira mu Burundi kandi ko irimo kuzana ibikoresho bikomeye cyane bya gisirikare. Generali Posiyani Hakizimana w'igisirikare cy'u Burundi yahunze. Ndasubiramwo, Generali Posiyani Hakizimana batazira Mingi warurongoye abasirikare b'u Burundi muri Kongo yahunze urugamba. Amakuru yizewe arimo kutugeraho aremeza yuko yamaze kugera mu mujyi wa Kalemi mu ntara ya Tanganyika. Ni nyuma y'aho M23 imucanyeho umuriro ikamwirukana mu mujyi wa Uvira muri Kivu y'Amajyepfo. Uyu munsi mu gatondo ku igenekerezo rya 9 uku kwezi kwa gatatu nibwo Generali Posiyani Hakizimana w'igisirikare cy'u Burundi yavuye mu mujyi wa Uvira maze ahungira muri Kalemi mu ntara ya Tanganyika. Inyeshyamba za M23 kandi zatumye abasirikare ibihumbi n'ibihumbi b'igihugu cy'u Burundi bava mu gace ka Uvira maze nabo berekeza muri Tanganyika. Ni nyuma y'amategeko yari yatanzwe na Generali Neva arongoye igihugu cy'u Burundi avuga yuko nta musirikare n'umwe wemerewe guhunga agaruka mu Burundi. Ibingibi rero byatumye benshi mu basirikare b'u Burundi bagwa ku rubuga rw'imirwano, ku buryo abarenga 430 bapfuye. Abandi benshi cyane rero bajyanye na Generali Mingi maze bahungira mu mujyi wa Kalemi muri Tanganyika. Iyi nkuru rero turaza kuyigaruka ko ido n'ido muri aya makuru yacu, turabire hamwe uko byagenze kugira ngo Generali amaguru yabangire ingata maze ahungire muri Tanganyika. Uyu generali kandi ndabibutsa ko yari yavuze yuko byanga bikunda agomba kwegukana intsinzi mu mujyi wa Uvira. Ntabwo byamukundiye rero, M23 yamwirukankanye. Turaza kubigaruka ko ido n'ido. Muri aya makuru yacu kandi turaza kubabwira ko ibintu byabaye bibi cyane hagati ya Tshisekedi na Generali Evariste Ndayishimiye arongoye igihugu cy'u Burundi. Nyuma y'ubucuti bukomeye cyane bari bafitanye bagamije kurimbura ubwoko bw'Abatutsi mu buseruko bwa Kongo, ubu ngubu amakuru dufite aremeza yuko zabyaye amahari, ibintu byahindutse. Generali Neva arimo gushaka kuvana abasirikare b'u Burundi muri Kongo. Ni nyuma y'aho inyeshyamba za M23 zugarije cyane imipaka y'igihugu cy'u Burundi. Inyeshyamba za M23 ziri neza neza mu marembo y'u Burundi. Amakuru yizewe aremeza ko Ndayishimiye arimo kugirana ibiganiro na zino nyeshyamba kugira ngo zitazamutera cyangwa zigafasha Red Tabara. Nawe rero ngo arimo kuzemerera ko agiye kuvana abasirikare biwe muri Kongo. Nyuma y'aho abarwanyi ba M23 bigaruriye umujyi wa Goma, bagafata Bukavu, bagafata Kamanyora ndetse bagafata umujyi wa Uvira, igihugu cy'u Burundi kiri mu byago bikomeye cyane. General Neva arabibona ko inyeshyamba yari yagiye kurwanya muri Kongo zamaze kugera ku marembo y'igihugu cy'u Burundi. Amakuru kandi akemeza ko izi nyeshyamba za M23 zacakiye benshi mu basirikare bakuru b'igihugu cy'u Burundi, barimo abakoroneri batatu bafatiwe mu bice by'imirwano, ndetse n'umusirikare afite ipeta rya generali wafatiwe mu mujyi wa Goma, akaba yinyegeje muri MONUSCO. Biravugwa rero ko intumwa za Generali Evariste Ndayishimiye kuri iki cyumweru zagiye mu mujyi wa Goma kuganira n'abarwanyi ba Generali Makenga kugira ngo bagire ibyo bumvikana, maze M23 irekure abasirikare b'u Burundi. M23 kandi yemerere Ndayishimiye ko itazigera imutera cyangwa igafasha Red Tabara mu kuvanaho ubutegetsi bwa Gitega. Ibingibi byose rero ngo Generali Neva nawe agomba kubigurana igiciro gikomeye. Agomba kwemera kuvana abasirikare b'u Burundi muri Kongo, kandi akemerera M23 ko igisirikare cya FARDC kitazongera gukoresha ubutaka bw'u Burundi, cyaba ikibuga cy'indege cyangwa se ubutaka, mu kugaba ibitero ku barwanyi ba M23 muri Kongo. Ibingibi nibyo biganiro birimo guhuza ubutegetsi bwa Gitega n'abarwanyi ba Generali Makenga. Ni ibintu rero birimo gushavuza cyane ubutegetsi bwa Tshisekedi, kuko Tshisekedi yari yizeye ko Generali Neva ari umufatanyacyaha ukomeye, nako wewe amwita umufatanyabikorwa ukomeye. Nyuma yo kurya amamiliyoni menshi cyane y'amadolari y'Amanyamerika ya Perezida Tshisekedi, Generali Neva arimo gutegura umugambi wo kuvana abasirikare b'u Burundi muri Kongo. Ndetse muri iyi minsi Generali Neva yari arimo kurebana nabi na Tshisekedi, kubera ko Tshisekedi amaze iminsi amutonganya cyane, amubwira ko Abarundi batageze ku ntego zabo mu buseruko bwa Kongo. Tshisekedi amaze iminsi yitotomba, avuga yuko yatanze za miliyoni z'amadolari akaziha abasirikare b'u Burundi. Gusa nababwiye ko izi miliyoni z'amadolari zagiye mu mifuka ya Generali Neva ndetse na Generali Prime Niyongabo. Tshisekedi rero akavuga ko za miliyoni nyinshi yatanze ntacyo Abarundi bagezeho, kuko ibice byose bagombaga kurinda byigaruriwe n'abarwanyi ba Generali Makenga. Abarundi ntabwo babashije gucungera umujyi wa Goma, ntabwo babashije gucungera agace ka Sake. Aha hose M23 yarahigaruriye. Abarundi kandi ntabwo babashije gucungera agace ka Minova, bakavuyemo birukanka. Abarundi ntabwo babashije gucungera ikibuga cy'indege cya Kavumu, barirukanse baragita. Abarundi nta nubwo babashije gucungera umujyi wa Bukavu, barawutaye barirukanka. Abarundi ntabwo babashije kugumana umupaka wa Kamanyora ndetse na Uvira. Hano hose Abarundi baratsinzwe. Tshisekedi rero akavuga yuko amafaranga yiwe arimo kuribwa n'imbwa zidashobora kumurwanira. Amakuru yizewe twamenye nuko kuri iki cyumweru, ku igenekerezo rya 9, intumwa z'ubutegetsi bwa Gitega zageze mu mujyi wa Goma kuganira n'abarwanyi ba M23 kugira ngo bumvikane ku ngingo zitandukanye nagiye mbabwira. M23 irasabwa kurekura abasirikare b'u Burundi. M23 irasabwa kwizeza ubutegetsi bwa Gitega ko itazigera igaba ibitero mu Burundi. M23 kandi ikizeza Generali Ndayishimiye ko itazigera na rimwe ifasha inyeshyamba za Red Tabara zivuga yuko zizavanaho ubutegetsi bwa Gitega. Ibyo ni byo bintu bitatu ubutegetsi bwa Gitega burimo gusaba inyeshyamba za M23. M23 nayo irasaba ubutegetsi bwa Gitega ibintu bibiri byonyine, ni ibintu bikomeye cyane. Icya mbere ni uko ubutegetsi bw'u Burundi bugomba kuvana abasirikare babwo bose ku butaka bwa Kongo vuba na bwangu. Nta musirikare n'umwe w'u Burundi agomba gusigara muri Kongo. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri ni uko abasirikare b'u Burundi ndetse n'ubutegetsi bwa Gitega bagomba gucana imikoranire na FARDC. Ntabwo bagomba gufasha igisirikare cya Kongo kugaba ibitero kuri M23 bakoresheje ikibuga cy'indege cya Bujumbura, cyangwa bashinze ibitwaro birasa mu ntera ndende, bakabishinga mu Burundi bakarasa muri Kongo. Ibyo ngibyo nibyo M23 irimo gusaba ubutegetsi bwa Gitega. Amasoko yacu akemeza neza ko Ndayishimiye agiye kubyemera, ndetse ko yamaze gutegura umugambi wo kuvana abasirikare biwe muri Kongo. Ndetse amakuru akavuga yuko indege za FARDC ziri Bujumbura zishobora kuhavanwa zigasubira muri Kongo. Kuva iyi ntambara yo muri Kongo yatangira, ubutegetsi bw'u Burundi bwafashije Tshisekedi. Abasirikare barenga 19,000 b'u Burundi bagiye muri Kongo. Tshisekedi yatanze za miliyoni nyinshi z'amadolari y'amanyamerika, ayaha Generali Neva na Generali Prime Niyongabo. Tshisekedi yabonaga yuko Abarundi bazamufasha kurwanya inyeshyamba za M23. Gusa kugeza ubu ngubu ngo umusaruro warabuze, ntacyo Abarundi bamugejejeho, ndetse nta n'urugamba na rumwe bigeze batsinda. Tshisekedi nawe muri iyi minsi yari arimo kugira umujinya mwinshi, ndetse bivugwa yuko za miliyoni nyinshi ziwe yatanze ngo zirimo kumukorogoshora mu bwonko, akavuga yuko Generali Neva yaziririye ubusa. Ubu ngubu noneho Generali Neva nawe yaba agiye gushinguka muri iyi ntambara. Ni ibintu rero bivugwa yuko bizateza amakimbirane hagati ya Tshisekedi na Generali Evaristo Ndayishimiye. Buri wese arimo gusama amagara yiwe. Generali Neva arabibona yuko akomeje kwendereza M23, ibintu bishobora kumubana bibi cyane ku mupaka wa Kamanyura ndetse na Uvira, dore yuko izi nyeshyamba zamaze kugera neza neza mu marembo y'u Burundi. Nizo zirimo kugenzura imipaka ya Kongo ihuza Kongo n'u Burundi. Ibingibi rero bisiguye ko Generali Neva agomba kwitonda, ndetse akumvikana na zino nyeshyamba kugira ngo zitazamushozaho intambara, cyangwa se zigatanga inzira kuri Red Tabara ikinjira mu Burundi. Generali Neva arabibona neza ko kumvikana na M23, ntibongere gushotorana, ntiyongere kubarasaho, aribyo byatanga umutekano ku butegetsi bwiwe bwa CNDD FDD. Generali Neva rero agiye guhitamo hagati y'ibintu bibiri: ni ugukorana na M23 akemera ko atazongera kuyishotora. Generali Neva rero yamaze gushyira ku munzani, abona neza ko agomba kuvana abasirikare biwe muri Kongo, agacungera neza umutekano w'u Burundi, aho kugira ngo ajye kurwana intambara adashobora gutsinda muri Kongo. Nshuti banywanyi bacu, mwebwe mukurikirana ibiganiro bya Iyakure Official, reka tugaruke ku nkuru yacu nyamukuru. Inkuru ikomeye cyane irimo kuvugwa mu Burundi ndetse no muri Kongo nuko Generali Posiyeri Hakizimana batazira Mingi, wari urongoye abasirikare b'u Burundi muri Kongo, yamaze guhunga. Yahungiye mu ntara ya Tanganyika, mu mujyi wa Kalemi. Mu gatondo k'irigenekerezo rya 9, Generali Posiyeri Hakizimana yafashe abasirikare biwe barirukanka bava mu mujyi wa Uvira. Ni mu gihe inyeshyamba za M23 zari zibamereye nabi. Hari imodoka idatoborwa n'amasase yagaragaye irimo kuva muri Uvira, biravugwa yuko ariyo Generali Mingi yagendeyemo. Nyinshi mu ntwaro z'abasirikare b'u Burundi bazitaye mu mujyi wa Uvira. Generali Mingi yamaze gutoroka imirwano, ndetse amakuru yizewe aremeza yuko yageze mu ntara ya Tanganyika, mu mujyi wa Kalemi. Abasirikare benshi cyane b'u Burundi nabo bamaze kugera mu mujyi wa Kalemi. Ni ibyago bikomeye cyane, ndetse ni n'ikimwaro ku basirikare b'u Burundi. Aho bagiye barwanira hose bagiye birukanka, intare za Sarambwe zagiye zibakimbiza bakirukanka, ndetse benshi bagiye bagwa ku rubuga rw'imirwano. Dore nk'ubu ngubu amakuru dufite aremeza yuko abasirikare barenga 430 aribo baguye muri iyi mirwano yabereye muri Uvira. Generali Posiye Hakizimana batazira Mingi niwe wari urongoye imirwano, niwe wari urongoye abasirikare b'u Burundi bose bari muri Kongo. Uyu mujenerali arazwi cyane, ndetse yagiye yigamba yuko agiye gushwanyaguza M23. Gusa burya ngo urucira mukaso rugatwara nyoko. Amakuru aravuga yuko Generali Mingi yavuye hariya muri Uvira arimo kwirukanka, arimo gukiza amagara yiwe kugira ngo inyeshyamba za Generali Makenga zitamufata amatekwa. Ni nyuma y'aho M23 yari imaze gufata amatekwa Liyetona Koloneli Nkurikiye w'igisirikare cy'u Burundi. Uyu nguyu we rwose bamufatiye mu mujyi wa Uvira. Liyetona Koloneli Nkurikiye w'igisirikare cy'u Burundi, M23 yamucakiye kandi iramufite. Bamuvanye mu mazu aho yari arimo kwinyegeza, nyuma y'aho intare za Sarambwe zari zimaze kwinjira mu mujyi wa Uvira. Ni ibyago bikomeye cyane rero ku gisirikare cy'u Burundi. Abana b'u Burundi barimo kugwa muri Kongo, abasirikare bakomeye barimo gufatwa amatekwa, abandi bakavanamo akabo karenge maze bakazinga umurizo hagati y'amaguru bakirukanka. Intare za Sarambwe aho bukera zirabamarira ku icumu. Nyuma yo kubona yuko urugamba rurimo kunanirana kandi ko abasirikare b'u Burundi barimo gutsindwa, ndetse General Posiye Hakizimana akaba nawe yahunze, ubutegetsi bwa Gitega niyo mpamvu burimo gutegura umugambi ukomeye wo kuvana abasirikare b'u Burundi muri Kongo. Ndetse General Ndayishimiye arimo kumvikana bikomeye na Bwana Colonel Nanga urongoye AFC ngo bumvikane uburyo bw'imikoranire kugira ngo Abarundi bose bave muri Kongo, ndetse M23 nayo irekure abasirikare b'u Burundi. Nta kundi byagenda rwose, General Neva agomba kuvana abasirikare biwe muri Kongo kuko intare za Sarambwe zibamereye nabi. Kuva General Neva yakohereza Abarundi muri Kongo, amakuru dufite nuko abarenga 900 baguye ku rubuga rw'imirwano, abarenga 1300 barakomeretse mu buryo bukomeye, abandi bagera ku 300 nabo bafashwe matekwa. Ni amakuru mabi cyane mu gisirikare cy'u Burundi, ndetse byateje ibomborabombora rikomeye cyane mu bajenerali b'u Burundi. Muri aya makuru yacu turababwira ko inyeshyamba za M23 zimaze kwigarurira agace ka Nyabyondo werekeza muri teritwari ya Walikale. Ni nyuma y'imirwano ikomeye cyane yabaye kuri iki cyumweru. Agace ka Nyabyondo abarwanyi ba M23 bamaze kukigarurira. Habaye ukurasana gukomeye aho abasirikare ba Kongo ndetse n'Abazalendo bari barimo kubuza M23 gusatira kariya gace. Mbere y'uko dukomeza aya makuru yacu, ndagira ngo mubanze mwumve iri jambo rikomeye ryatangajwe na General James Kabarebe. Ryumve neza cyane witonze. Ibihugu mwarabyumvise byafatiye u Rwanda ibihano. Hari ibyo Abanyamerika bafashe, hari ibyo Abongereza bafashe, hari Abadage bagiyemo n'Abanyakanada. Abo bose ni inyungu zabo, ni inyungu zabo muri Kongo, nta kindi. Kongo icyo bayibonamo ni amabuye y'agaciro. Nk'Abanyakanada bo iby'ejo bakoze ngo ni ibihano, nta kindi kibibatera. Hariya Walikale ni muri Kivu y'Amajyaruguru, ni hirya ya Masisi. Walikale bafite mine ya cassiterite ya mbere, niyo nini ya mbere ku isi hose, yitwa Alpha Mines. Alpha Mines rero kuba bazifite ari iz'Abanyakanada, kuba batanga ibihano ku Rwanda, murumva ko nta gitangaza kirimo. Uyu mumaze kumva ni General James Kabarebe wo mu gihugu cy'u Rwanda. Yavugaga ku bihano igihugu cya Canada cyari kimaze gufatira igihugu cy'u Rwanda. General James Kabarebe yavugaga yuko Canada ifite ibirombe bikomeye cyane muri Congo. Hari ibirombe bikomeye biri muri teritwari ya Walikale byitwa Alpha Mines. Abarwanyi ba M23 rero barimo gusatira bino birombe byo muri Walikale. Nicyo nashakaga kubabwira. Ndabamenyesha ko abarwanyi ba M23 barimo gusatira ibirombe bikomeye cyane muri teritwari ya Walikale. Nk'uko General James Kabarebe yabisobanuye, yasobanuye neza ko ibi birombe bya Alpha Mines ari byo birombe bikomeye cyane muri Kivu y'Amajyaruguru. Ni ibirombe biri muri teritwari ya Walikale, ni ibirombe by'Abanyakanada. General James Kabarebe yavugaga yuko Canada ifite inyungu nyinshi cyane muri Congo, ndetse ngo ni nayo mpamvu Canada yateye hejuru igashega maze igafatira ibihano igihugu cy'u Rwanda. Ngo yabonaga neza ko inyungu zayo muri Congo zigiye kubangamirwa, kuko abarwanyi ba General Makenga bari barimo gusatira kariya gace. Ibyo General James Kabarebe yavuze rero nibyo bimaze kubaho rwose. Uyu munsi ku igenekerezo rya 9 ukwezi kwa 3, abarwanyi ba General Makenga bari ku muvuduko, ndetse biravugwa yuko barimo gusatira neza neza ibi birombe bya Alpha Mines byo muri teritwari ya Walikale. Ni umujinya ndetse n'uburakari bikomeye cyane ku gihugu cya Canada. Igihugu cya Canada cyavanaga amabuye y'agaciro muri Congo, ndetse bivugwa yuko ari amamiliyoni menshi cyane y'amadolari y'Amanyamerika bavana muri bino birombe byo muri Walikale. Ibintu rero bimaze guhindura isura nyuma y'aho abarwanyi ba Generali Makenga bigaruriye agace ka Nyabyondo kari ku nkengero za teritwari ya Masisi werekeza muri Walikale. Ubu ngubu abasirikare ba Kongo ndetse n'abari barinze ibirombe bya Alpha Mines batangiye kugira ubwoba. Amakuru yose aremeza yuko M23 nayo rwose ariho irimo kwerekeza, kandi ko igiye gucakira ibi birombe bikomeye cyane muri Walikale. Kuri iki cyumweru mu masaha y'agatondo, kuri rigenekerezo rya 9 ukwezi kwa 3, nibwo imirwano ikomeye cyane yubuye muri kariya gace ka Nyabyondo. Ni imirwano yashyamiranyije abarwanyi ba Generali Makenga n'abasirikare ba FARDC ndetse n'Abazalendo. Amakuru atugeraho aravuga yuko abasirikare barenga 75 ba FARDC baguye ku rubuga rw'imirwano. Imbunda bari barimo gukoresha abarwanyi ba Generali Makenga bazigaruriye, ndetse biravugwa yuko bataye ibikoresho byabo byose bya gisirikare muri kariya gace. Kariya gace rero ni inzira nziza kandi yerekeza muri Walikale. Abarwanyi ba Generali Makenga bagiye kwerekeza mu bice byose bya Walikale, ariko FARDC n'ubutegetsi bwa Kongo barimo kudagadwa, ndetse ubutegetsi bwa Canada nabwo burabona neza ko inyungu zabwo zirimo kubangamirwa cyane muri Kongo. Teritwari ya Walikale niyo teritwari nini cyane muri Kivu y'Amajyaruguru. Hariyo ibirombe bikomeye cyane by'amabuye y'agaciro, ariko ibirombe bizwi cyane ni ibi birombe bya Alpha Mines by'Abanyakanada. Ubu ngubu rero ibihugu by'Uburayi, Canada, Amerika, bose barimo kubona yuko inyungu zabo zirimo kubangamirwa. M23 irimo irakora ku mbehe yayo. Ibi ngibi rero ngo birimo kurushaho kurakaza Abanyaburayi, ngo ndetse bashobora gufata ibindi bihano bikomeye cyane kuri zino nyeshyamba ndetse no ku gihugu cy'u Rwanda bashinja ko aricyo gifasha zino nyeshyamba za M23. Amakuru yizewe arimo kongeraho avuye muri Walikale aremeza neza ko intare za Sarambwe zamaze kwinjira muri Walikale. Hagaragaye imirongo miremire cyane y'abarwanyi ba M23 bikwije, bafite intwaro zikomeye. Igisirikare cya Kongo cyamaze kuyabangira ingata. Abazalendo nabo bavanyemo akabo karenge. Ndababwiza ukuri ko mu masaha make cyane ari imbere inkuru zishobora guhinduka, mukumva ko M23 yamaze kwigarurira ibirombe bya Alpha Mines by'Abanyakanada. Iyi ngiyi rero ngo ni inkuru mbi cyane ku gihugu cya Canada cyamaze no gufatira u Rwanda ibihano kirushinja ko rufasha M23. Mu yandi makuru akomeye cyane arimo kuvugwa nuko inyeshyamba za M23 zirimo kwerekeza mu ntara ya Tanganyika. Ndasubiramwo, inyeshyamba za M23 zirimo kwerekeza mu ntara ya Tanganyika mu mujyi wa Kalemi. Amakuru yizewe arimo kutugeraho aremeza yuko uyu munsi ku igenekerezo rya 9 ukwezi kwa 3 abarwanyi ba Generali Makenga bagaragaye mu mihanda yerekeza muri Tanganyika. Amakuru kandi akemeza ko abandi barwanyi bagaragaye mu misozi miremire yo muri kariya gace, barimo kwambuka ibibaya ndetse n'imisozi berekeza muri Tanganyika. Igisirikare cya Kongo kiravuga yuko gifite amakuru yizewe yemeza yuko intare za Sarambwe zigiye kwigarurira agace ka Tanganyika. Agace ka Tanganyika kari ku ruzi rwa Tanganyika, ndetse hari umujyi ukomeye cyane witwa Karemi. Ni nako abasirikare b'u Burundi ndetse na FARDC bavuye muri Kivu y'Amajyepfo berekeje barimo guhunga imirwano. Amakuru arimo kutugeraho rero aravuga ko Abarundi, FARDC ndetse n'Abazarendo berekeje muri Tanganyika, ngo baba barahungiye ubwayi mu Kigunda. M23 igiye kubasangayo, ndetse bagiye gukocoranira muri Tanganyika. Amakuru aremeza yuko abarwanyi ba Generali Makenga bagaragaye mu nzira zerekeza muri Tanganyika, ndetse amasoko yacu mu gisirikare cya Kongo akemeza neza ko intare za Sarambwe zirimo gusatira intara ya Tanganyika. Kuri iki cyumweru, igenekerezo rya 9, ibimenyesha amakuru byo muri Kongo byatanze impuruza, biravuga yuko abarwanyi benshi ba M23 barimo kuva mu bice bimwe bimwe byo muri Kivu y'Amajyaruguru na Kivu y'Amajyepfo, ngo barimo gushyira imbaraga nyinshi mu cyerekezo cyo muri Tanganyika, aho bashaka gufata umujyi wa Karemi ndetse na Tanganyika. Ngo bano barwanyi barashaka gufata ibirombe bikomeye cyane by'amabuye y'agaciro muri kariya gace, ndetse ngo barashaka gufungura imihanda yo ku kiyaga cya Tanganyika. Ngo bigaruriye agace ka Tanganyika byaba bisiguye byinshi cyane mu bucuruzi, ndetse ngo baba barimo kugenzura ibice bikomeye. Igisirikare cya Kongo nacyo cyatangiye kumobiriza Abazarendo ndetse n'abasirikare bari muri Tanganyika, barimo kubwirwa yuko bagomba kurwana umuhenerezo, ngo ntabwo bagomba kwemera ko M23 yigarurira intara ya Tanganyika. Abihwezi vya politike bakavuga ko ibingibi byose ariko byagiye bigenda mu mujyi wa Goma, muri Bukavu, za Kamanyura ndetse n'ahandi. Ngo ntabwo rero FARDC izita ku risongoye, ahubwo ngo M23 nigera muri Tanganyika, abasirikare ba Kongo bazavanamo akabo karenge birukanke. Tanganyika rero iri mu maso y'abarwanyi ba Generali Makenga. Intara ya Tanganyika, intara ya Copo ndetse na Maniyema, izi ntara ngo nazo rwose M23 irazishaka. M23 irashaka kwigarurira intara ya Copo, bakigarurira intara ya Maniyema ndetse na Tanganyika. Hari amakuru avuga yuko aba barwanyi bashobora kuzahita batangaza Repubulika yigenga ya Kivu. Mu yandi makuru arimo kuvugwa nuko inyeshyamba za M23 zabeshyuje amakuru yavugaga yuko zavuye mu gace ka Kamanyora. Bwana Lawrence Kanyuka uvugira abarwanyi ba M23 yavuze yuko ayo makuru ari ikinyoma. Uyu munsi ku cyumweru, amakuru yiriwe arimo gutangazwa ku mbuga ngurukanabumenyi yavugaga yuko abarwanyi ba Generali Makenga bamaze kuva mu gace ka Kamanyora. Hari za video zagaragaye abanyagihugu bavuga yuko bari muri Kamanyora, bavuga yuko M23 yamaze kuva muri kariya gace. Bwana Lawrence Kanyuka amaze kubibeshyuza, aravuga yuko M23 irimo kugenzura Kamanyora, ndetse ko ibindi bice byose nabyo barimo kubigenzura. Bwana Lawrence Kanyuka kandi yaburiye FARDC n'Abazarendo ko nibagerageza kwataka M23 mu bice ibyo ari byo byose, ngo baraza kubona yimbwa yaboneye ku mugezi. Abasirikare ba Kongo n'ibimenyesha makuru byo muri Kongo bari batangiye kwandika ko agace ka Kamanyora M23 yakavuyemo, ariko intare za Sarambwe ziravuga ko zihari kandi zirimo gucungera neza aka gace. Ibintu rero birimo kugenda bihinduka. Hari amakuru avuga yuko M23 irimo kugabanya abasirikare muri Kivu y'Amajyepfo ndetse no muri Kivu y'Amajyaruguru, bakaba barimo kwerekeza mu ntara ya Tanganyika. Niko ibimenyesha makuru byo muri Kongo birimo kwandika. Mu yandi makuru akomeye cyane arimo kuvugwa nuko abasirikare b'u Burundi bakomeje kubona yimbwa yaboneye ku mugezi. Abasirikare b'u Burundi barenga 120 bafashwe matekwa mu gace ka Uvira. Bano basirikare bafashwe barimo Liyetona Koloneli Nkurikiye w'igisirikare cy'u Burundi. Liyetona Koloneli Nkurikiye w'igisirikare cy'u Burundi yafashwe matekwa n'abarwanyi ba M23. Ndasubiramwo: Liyetona Koloneli Nkurikiye w'igisirikare cy'u Burundi, abarwanyi ba M23 bamufashe matekwa mu mujyi wa Uvira. Ni mu gatondo ko kuri iri genekerezo rya 9, nyuma y'imirwano ikomeye cyane yasize inyeshyamba za M23 zirimo kugenzura umujyi wa Uvira. Amakuru yizewe arimo kutugeraho aremeza yuko abasirikare barenga 120 b'igihugu cy'u Burundi nabo bacakiwe n'inyeshyamba za M23 muri kariya gace ka Uvira. Amasoko yacu mu gisirikare cy'u Burundi aremeza neza ko Liyetona Koloneli Nkurikiye yamaze gufatwa n'abarwanyi ba M23, ndetse ubutegetsi bwa Gitega ngo bwaba bwatangije ibiganiro hagati yabwo n'inyeshyamba za M23, hagamijwe kuraba ingene abasirikare b'u Burundi barekurwa. Amakuru twamenye nuko mu rukerera rwo kuri iri genekerezo rya 9, intumwa za Perezida General Neva zagiye mu mujyi wa Goma kuganira n'abarwanyi ba M23. Biravugwa yuko General Evariste Ndayishimiye yaba yatangiye gushyira umupira hasi, yaba rwose yemeye kuganira na zino nyeshyamba, ndetse akazemerera yuko agiye kuvana abasirikare b'u Burundi muri Kongo. Ibingibi ngo General Neva arimo kubikora kugira ngo yumvikane na zino nyeshyamba, nazo zimwemerere yuko zitazigera zitera igihugu cy'u Burundi cyangwa ngo zifashe inyeshyamba za Red Tabara zishaka kugaba ibitero mu gihugu cy'u Burundi. Amakuru yizewe kandi aremeza ko ubutegetsi bwa Gitega burimo gutakambira M23 kugira ngo irekure abasirikare b'u Burundi yafashe matekwa. Harimo umusirikare afite ipeta rya generali ari mu mujyi wa Goma yinyegeje mu kigo cya MONUSCO. Hari n'abandi bakoloneli bagera kuri batatu M23 yacakiye, barimo rero uyu koloneli Nkurikiye w'igisirikare cy'u Burundi, nawe yafashwe muri kano gatondo k'igenekerezo rya 9 mu mujyi wa Uvira. Ni nyuma y'imirwano yari ikomeye cyane yasize abasirikare b'u Burundi barenga 430 baguye ku rubuga rw'imirwano muri Uvira, abandi benshi barenga 120 bagafatwa amatekwa. Abasirikare benshi b'u Burundi kandi bahungiye mu ntara ya Tanganyika mu mujyi wa Kalemi. Amasoko yacu mu gisirikare cy'u Burundi aremeza ko mu gatondo k'iri genekerezo rya 9 aribwo inyeshyamba za M23 zafashe matekwa Liyetona Koloneli Nkurikiye n'abandi basirikare barenga 120 bafatiwe mu mazu yo mu mujyi wa Uvira. Liyetona Koloneli Nkurikiye, inyeshyamba za M23 zamuturumbuye mu nzu aho yari yinyegeje, ndetse amakuru aravuga yuko abandi basirikare nabo barimo kugenda bacakirwa irya nino mu mazu aho binyegeje. Ubwo M23 yinjiraga muri Uvira, bamwe mu Barundi bahunze berekeza mu mujyi wa Kalemi muri Tanganyika, ariko amakuru aravuga yuko abandi bakinyegeje irya nino mu mazu. Ni naho rero bacakiriye Liyetona Koloneli Nkurikiye w'igisirikare cy'u Burundi. Uyu ni umusirikare akomeye cyane mu gihugu cy'u Burundi, yararongoye imwe muri za batayo z'abasirikare b'u Burundi bagiye kurwanira muri Kongo. Liyetona Koloneli Nkurikiye arazwi cyane, ndetse bivugwa yuko ari somambike wa General Evariste Ndayishimiye. Uyu nguyu rero yararongoye abasirikare b'u Burundi muri Kongo, nawe yamaze gufatwa amatekwa. Biravugwa ko M23 irimo guhiga n'abandi basirikare bakomeye bivugwa ko binyegeje muri uyu mujyi wa Uvira. Amasoko yacu mu gisirikare cy'u Burundi aremeza neza ko ubutegetsi bwa Gitega bwatangije ibiganiro n'abarwanyi ba M23 bigamije kumvikana ku kungene bagiye guturana, nyuma y'aho ubutegetsi bwa Gitega butsinzwe urugamba mu mujyi wa Uvira. Biravugwa neza ko Generali Ndayishimiye arimo gusaba ibiganiro n'inyeshyamba za Generali Makenga. Intumwa eshatu za Generali Neva zamaze kugera mu mujyi wa Goma. Hari amakuru yizewe yemeza ko Generali Ndayishimiye agiye kuvana abasirikare biwe mu gihugu cya Kongo. Ndasubiramwo: Generali Evariste Ndayishimiye yaba yemereye abarwanyi ba M23 ko agiye kuvana abasirikare biwe muri Kongo. Ni nyuma y'aho benshi bafashwe matekwa, ndetse abarimo gupfa bakaba barimo kwiyongera, ndetse inyeshyamba za M23 zikaba zageze neza neza ku mupaka wa Kongo n'igihugu cy'u Burundi. Ibyo Ndayishimiye yangaga nibyo bimushikiye. Yangaga yuko intare za Sarambwe zigera ku mupaka wa Kongo n'u Burundi, none umupaka wa Kamanyora, umupaka wa Uvira ndetse n'ibindi bice byose bya Kongo bihuza imbibi za Kongo n'u Burundi birimo kugenzurwa n'intare za Sarambwe. Nta yandi mahitamo rero General Neva afite usibye kuganira na zino nyeshyamba, bakemeranwa uburyo bagiye guturana batarebana y'ingwe. Isoko yacu ikomeye cyane mu gisirikare cy'u Burundi iravuga yuko General Neva yiteguye kuvana abasirikare b'u Burundi muri Kongo, ngo nibwo buryo bwonyine yakwizera ko umutekano w'u Burundi utazahungabanywa n'abarwanyi ba General Makenga. M23 mu minsi ishize yari yatanze gasopo ku gisirikare cy'u Burundi, ivuga yuko nibakomeza ibikorwa byabo byo kurasa muri Kongo bakoresheje indege z'intambara z'Abarundi ndetse n'iza FARDC, M23 itazabyihanganira. Amakuru rero akemeza yuko ubutegetsi bwa Gitega burimo kubona neza ko nta nsinzi n'imwe bashobora kuvana muri Kongo. General Neva ngo yaba yemeye rwose kuvana abasirikare muri Kongo, ndetse akemerera M23 ko igihugu cy'u Burundi kitazongera gukoreshwa mu kuyigabaho ibitero. Gusa amwe mu masoko yacu akavuga yuko General Neva yaba arimo kubeshya M23 agamije kubohoza abasirikare biwe bakomeye bafatiwe ku rugamba. Mu mirwano ikomeye cyane yabaye ku munsi w'ejo ndetse no mu gatondo k'irigenekerezo rya 9, abasirikare b'u Burundi babonye ayimbwa yaboneye ku mugezi. Hari za videwo ziteye ubwoba zirimo kwerekana ibiziga by'abasirikare b'u Burundi hariya mu gace ka Uvira. Hari za videwo zirimo kwerekana abasirikare b'u Burundi bacitse amaguru. Hari videwo zirimo kwerekana Abarundi bakomeretse mu buryo bukomeye. Hari na za videwo zirimo kwerekana Abarundi barimo kwirukanka bataye intwaro zabo, barimo kwerekeza mu mujyi wa Karemi muri Tanganyika. Ibi byose rero birimo gutera ubwoba abenegihugu b'u Burundi, bagakomeza gushyira igitutu kuri Perezida General Neva, bamubwira yuko akwiye gucyura abasirikare b'u Burundi, ko abana b'u Burundi barimo kugwa muri Kongo kandi nta nyungu n'imwe abenegihugu b'u Burundi barimo kuronka muri iyi ntambara. Barundi, Barundi kazi, ndetse namwe mukurikirana ibiganiro bya Iyakure Official, ndabamenyesha ko muri kano kanya turiko turavugana Liyetona Koloneli Nkurikiye w'igisirikare cy'u Burundi yafatiwe mu mujyi wa Uvira. Inyeshyamba za M23 ziramufite, yahindutse imfungwa y'intambara. Amakuru dufite aremeza neza ko abandi basirikare barenga 120 nabo bamaze gucakirwa amatekwa. Ubutegetsi bwa Gitega burimo gukora ibishoboka byose ngo burebe ko bwacyura abasirikare b'u Burundi bari muri Kongo. Gusa inyeshyamba za M23 nazo ngo zirimo gusaba ibintu bikomeye, nuko Burundi bwivana muri iyi ntambara burundu, bukavana abasirikare babwo muri Kongo, ndetse bukareka gukomeza gufatanya na FARDC barasa ku nyeshyamba za M23. Ni ibintu rero ngo bigoye cyane ubutegetsi bwa General Neva. Amwe mu masoko yacu akavuga yuko General Neva yaba arimo kubeshya M23 agira ngo abasirikare biwe barekurwe, maze ahubwo afatanye na FARDC kugaba ibitero bikomeye. General Neva yariye za miliyoni nyinshi z'amadolari yahawe n'ubutegetsi bwa Kongo, ngo byagorana rero ko yivana muri iyi ntambara maze agatererana Tshisekedi umaze iminsi amuha za miliyoni z'amadolari.